iki ni igihe Imana ishunguye ishyize ku gataro ikagosora. Ariko nanone hari umucyo uzaka. Nagiye kubona mbona nyuma yo kurambarara mbona habayeho izindi mbaraga zibabyukije. Hahandi Korode yinjiye agiye gusengera Bamporiki. Tunashimira Imana ko Bamporiki yafunguye yikoreye ibuye. hahandi Korode yinjiye agiye ngo gusengera Bamporiki ngo Imana ikamuha ubutumwa yuko atari bumanuke akamanuka. Aho ngaho abantu bajyagayo. Warumbaje ngo n'ubuhanuzi bwa Korode bwasohoye. Yes, turagushimiye wowe udukurikira umunsi ku munsi, turakwishimira mu mbaraga zikomeza Imana, tugusabira umugisha Uwiteka kugira ngo amahoro y'Imana aze kubana nawe. Uyu munsi wa none rero turi imbere y'Imana kugira ngo umugisha w'Imana uze kukomaho. Turi hano kuri Hotel Novaland kugira ngo tukubwira ngo uzaze hano. Hari amacumbi, hari buri kimwe cyose hakorerwa n'ubukwe. Reka rero tukurarikire ngo uzaze kuhatemberera, waba uvuye no mu mahanga, ari n'amacumbi meza cyane. Ariko kandi ntago aricyo kitugenda cyane, ahubwo uyu munsi wa none ndashaka kubwira ngo kurikira uyu munsi aya macano yacu kugira ngo wumve icyo Imana ivugana nawe. Tukumwe n'umushitsi mutumirwa hano kuri aya macano yacu, si n'ubwa mbere asanzwe ahagenda, ariko kandi reka tumusabe yibwire abantu baje ari ubwa mbere kugira ngo bamumenye mbere yuko bakomeza kumva icyo Imana imutumye. Amazina ni Matabaro Damascene. Sengera mu itorero rya ADPR. Yego. Nyarugenge. Yego. Damascene, amahoro y'Imana abane nawe. Arakoze cyane. Uyu munsi mwebwe Nyarugenge muracyasenga? Tumeze neza cyane. Nta kibazo. Yego. Ntago umuyaga wabagezeho? Nta muyaga uhari. Ntawo. Benshi barakuvuga ngo nta sengero zafunzwe, ngo hafunzwe amazu. Nawe niko bivuga? Nkeka yuko biriya ni ibintu tutaha umwanya. Icyangombwa no guha Imana umwanya igakorera muri twe, ikagendera muri twe, ikavugigera muri twebwe, igakorera ibitangaza muri twebwe. Yego. Kuko isengero zihari zidahari, ijambo ry'Imana riravuga ngo abazi Imana yabo bazakomera, nibamara gukomera bakora iby'ubutwari. Haleluya. Zaba zifunze zaba zidafunze tuzasenga. Kuko no muri Covid turi muri guma mu rugo, abantu barasenze, abandi baragwa, ariko abazi Imana yabo barakomeye, basohotsemo ari ibibonke, abandi bameze neza. Reka dutangire usenga Imana, hanyuma izina ryawe rishimwe rihabwe icyubahiro Yesu. Haleluya. Turagushimiye ko uduhaye aka kanya. Turagushimiye ko wongeye kutwuzuza imbaraga z'umwuka wera. Turagushimiye ko wongeye kutwuzuza ijambo ryawe. Yego. Turagushimiye ko wongeye kuduha iyerekwa n'ihishurirwa. Turagushimiye ko wongeye kuduha uyu mwanya kugira ngo tuganire n'ubwoko wiremeye. Turasenze kugira ngo iki kiganiro kiyobore, ntikiyoborwe n'amarangamutima yacu, ahubwo kiyoborwa n'umwuka wera. Kandi buri wese uzakurikira iki kiganiro nukuri azagira icyo akuramo kandi kizamuhembure. Uri mu bibazo, uri mu byago, uri mu ngorane, azahemburwa n'iki kiganiro. Kandi natwe dukihembukiremo, kuko ijambo rye ritubwira ngo umwigisha n'umwigishwa bagabane. Reka tugabanire umugisha imbere y'ubu bwoko bwawe. Ni mu izina rya Yesu. Amen. Yego, twatangiye tuvuga ngo muri Covid abantu barasenze. Hanyuma wowe iyo ubona muri iyi minsi ubona bimeze bite? Muri iyi minsi mbona nta mpinduka zigaragara cyane. Mbona nta mpinduka zikomeye, kuko nta gihe abantu bataguye isengero zinafunguye ari na nyinshi. Abantu baraguye. Nta n'igihe abantu batakijijwe. Nta gihe itorero ritabatizaga. Nta n'igihe itorero ritashyiraga abantu inyuma y'itorero. Rero ntekereza yuko muri iyi minsi, muri iki gihe, abagwa bazagwa, ariko abahagarara nabo bazahagarara. Abava mu isezerano bazarivamo, ariko n'abaryinjiramo bazaryinjiramo. Yego. Niko mbibona. Watangiye uvuga ngo abazi Imana yabo bazakomera. Nibamara gukomera bazakora iby'ubutwari. Damascene, wowe iyo ubona muri iyi minsi niki abantu bakwiye gukora? Ikintu abantu bakwiriye gukora rero, abantu bakwiriye gusenga bitandukanye nuko basenze. Kuko isengero zimwe zirafunze,
hari n'izamaze kuva ku rutonde rwo gukorera mu Rwanda yego zitazongera no gukora. nk'abo bakristo bazajya he? Aho bari niho bazaguma, n'ubundi bari mu Mana. Abari mu Mana bazaguma mu Mana, abari kuri uwo mushumba ubwo ngubwo nyine babuze umushumba nyine bazajyana nawe, ariko abari mu Mana bo bazakomeza kandi bakomere. Kenshi ko abantu bakunda nk'iwabo basengera bakumva ko aho hantu basengeraga bahita nk'iwabo. Erega hano si mu Rwanda, si iwacu. Ndaguha urugero. Ari nk'abantu batuye ku Muyumbu, yego, wenda basengera muri ADPR cyangwa basengera nka Betamini urugero, sibyo? Ariko ugasanga bava ku Muyumbu akajya gusengera wenda Nyarugenge cyangwa i Remera. Oya, ni kimwe nanjye aho natura hose ntabwo nabura gusengera Nyarugenge. Hanyuma rero ndio nakubazaga wa muntu wasengeraga hantu wenda urusengero bakaba barukuyeho burundu, yego, uwo muntu araza kwifata gute? Ntago ari banze kwanza guhungabana. Uwo muntu rero hashobora kuba hafunzwe urusengero yasengeragamo, ariko hari izindi zifunguwe. Ubwo nyine azajya muri izo ngizo bamwakire, hanyuma akomeza akora umurimo w'Imana. Araza kwita byumvamo nkuko wowe ubwawe wavuze ngo aho najya hose nazansenye Nyarugenge. Arasenga, Imana iramuha nyine kubyakira, akomeze umurongo wo gusenga. Ariko biragoye. Ntago bigoye, nta kigoye kirimo. Nta kirimo rwose. None se mu rugo ho ntiyasenga kandi Imana ikamwumva? Yego. Urumva abenshi ntago bazabanza. Nese muri Covid ntiwasengaga cyane? None se ariko umenye ko muri Covid impamvu abantu basengaga kuriya nuko wenda Covid yari hari kandi insenyozi abantu batagenda. Ubu se muri Covid ntabaguye? Ubu se muri Covid ntabakijijwe? Na n'uyu munsi baracyagwa ahubwo. Na n'uyu munsi kandi baracyakizwa. Yego. Hanyuma uravuga uti abantu bagomba gusenga amasengesho akomeye aruta ay'abantu basenze. Baraza gusenga mu buhe buryo? Baraza gusenga mu buryo bw'umwihariko. Nagize iyerekwa turi aho ngaho. Yego. Ari nayo mpamvu naje kugira ngo tubiganireho, ntange message cyangwa se ntange ubutumwa. Yego. Ku Banyarwanda, kubumva ururimi rw'Ikinyarwanda, ku bakurikira aya masheni cyangwa se izi mbuga nkoranyambaga. Nagize iyerekwa mbona igihe cyo gukonja. Mbona abantu barakonje burundu kubera bino bihe. Mbona bamwe basubiye inyuma, ariko mbona n'abandi bazi Imana yabo, mbona barakomeye kandi barakomeje urugendo. Mbona abantu benshi bararambaraye. Nyuma yaho ngiye kubona mbona hari abandi baje kubabyutsa. Muri make hari ijambo ry'Imana riri muri Yesaya 60 ku murongo wa mbere, riravuga ngo byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje n'ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Haleluya, haleluya. Rero ngiye kubona mbona abantu bararambara, ariko mbona hari abandi baje kubabyutsa. Mbona hari izindi mbaraga. Rero hari igihe cyo kurambarara, hari igihe cyo kubura mifato. Muri iki gihe nk'uko abimbazaga ngo barerekera hehe, ariko nanone hari umucyo uzaka. Nagiye kubona mbona nyuma yo kurambarara mbona habayeho izindi mbaraga zibabyukije, nk'uko iryo jambo ry'Imana rivuze ngo byukura bagirane kuko umucyo wawe uje, ngo kandi n'ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Mushumba, hari umucyo. Ndashimira cyane Imana yuko nakoreshejwe n'ikiganiro n'umushumba kandi. Yego. Turi kumwe, nashimiye kuba atari kubona ni umupasiteri. Hanyuma ndashima Imana cyane yuko uri kunkoresha ikiganiro tuziranye. Nzi amavuta yawe ndayubaha. Nukuri twabanye muri ADPR. Hanyuma icyo nshatse kuvuga ni iki, nuko ibyo mvuga urabyumva cyane. Hari igihe cy'ubukonje n'igihe cy'ububyutsi. Yego. Nagiye kubona rero mbona nyuma yaho mbona habaye ikintu cy'ububyutsi. Hagiye kubaho imbaraga z'Imana zo gukorana n'abantu b'Imana, kuko hari abantu benshi bagiye gusenga amasengesho y'umwihariko. Korari Hoziyana y'Inyarugenge hari indirimbo yaririmbye ngo abantu bazajarajara bashaka ijambo ry'Imana bagire gute? Bari buri. Igihe dusohoyemo cyo gushaka ijambo ry'Imana. Nigeze gukora urugendo rujya mu ntara mu majyaruguru. Nigeze kujya mu majyaruguru
ngenda ndeba insengero zafunzwe ni nyinshi cyane, ni nyinshi cyane. Hahandi kugira ngo ubone urusengero rwo gusengeramo ni ukuri ushobora gushaka aho usengera ugasa nk'aho uhabura. Ariko icyo nshatse kuvuga ni iki, ni uko hari abantu bagiye gukomera, hakabaho n'abandi bazashaka ijambo ry'Imana bakaribura. Iki nicyo dusohoye muri iyo ndirimbo Hoziyana yavuze ngo hari igihe abantu bazajarajara bashaka ijambo ry'Imana bakaribura, ariko n'ubu insengero zari zifunguye ari nyinshi. Ni ukuri harimo baburaga ijambo ry'Imana. Wajya mu rusengero ugasohoka nta kintu wumvishe, ari ukubyinagura gusa, ari ukubyina. Wajya mu rusengero, hari urusengero rumwe nigeze kujyamo nsohokamo baturishije 6 yampaye, ukibaza uyu mwigisha arigisha ryari? Ituro ry'ishimwe, ituro ry'abakene ryo ni ngombwa n'ibindi, ariko hakazamo ngo n'ituro ryo kwihumanura no kugira gute no kugira gute. Hari igihe abantu n'ubundi nubwo twari dufite izi nsengero nyinshi, ni ukuri abantu bari barajaraje babuze iki ijambo ry'Imana. tuvuge ko ubuhanuzi bwa korali Hoziyana bwasohoye. Ni ukuri mbona korali Hoziyana yaririmbye indirimbo nyinshi nziza cyane, ariko iyo ndirimbo ni ukuri pe, abantu bagiye kujarajara bashaka ijambo ry'Imana baribure, ariko abazi Imana yabo ni ukuri bazajya no mu cyumba basenge. Urabona twagiraga gutya wakumva hari nk'akantu kabura muri wowe, yego, ugahita wigira he igitaramo mu bitare bya Mashyika. Urahazi? Ngira ngo urahazi. Ndahazi mu bitare bya Mashyika. Wagira gutya ugahita wigira kwa Masasu hariya mu butayu. Ndahazi. Wagira gutya ugahita wigira za Kabeza hariya yari Asamudu, n'ahandi hatandukanye. Aho ngaho hose ntibyemewe ubu ngubu. Ntabwo byemewe, nibyo navugaga rero. Ubuvumo ntibwemewe. Reka bagusanzemo bagutuma ababyeyi. Hahandi Korode yinjiye agiye gusengera Bamporiki. Tunashimira Imana ko Bamporiki yafunguwe, yikoreye ibuye. Hahandi Korode yinjiye agiye ngo gusengera Bamporiki ngo Imana ikamuha ubutumwa yuko atari bumanuke, akamanuka. Aho ngaho abantu bajyagayo. Warumbaje ngo n'ubuhanuzi bwa Korode bwasohoye? Oya, ntabwo ari bwo bwasohoye, kuko yaraje aravuga turimi rwaranyereye yarayivuguruje. Urumva? Okay, icyo kiganiro wenda tuzagikoraho ukundi, tukihorere, reka tukireke. Ariko nishatse kuvuga naho hantu yuko twajyagayo tugasengerayo. Hahandi ibyumba ku mazi naho twajyagayo tugahembukirayo. Ubu ntawasubirayo. None ubu harafunze hose. Ubuvumo burafunze, butayu burafunze, ku mazi harafunze, insengero zirafunze. None ubwo dukora iki? Hakorwa ikirere. Umwuka wera w'Imana niwe uza kavugisha Shimi, kavugisha Damascene. Haleluya, amen. Ukamubwira ngo mwana wanjye ndi kumwe nawe, haba mu mvura haba ku zuba, nzabana nawe kandi nzagukoresha iby'ubutwari. Iki ni igihe cyo gukora iby'ubutwari. Iki ni igihe cyo kubana n'Imana. Iki ni igihe cyo kugaragaza umuhanuzi nyakuri, umuvugabutumwa nyakuri, umupasitoro nyakuri. Iki ni igihe Imana ishunguye ishyize ku gataro ikagosora. Imana yabije gugosora? Ahubwo yarakosoye. Yego. Ubu ngubu noneho inkumbi zigiye ku ruhande, amasaka mazima nayo agiye ku ruhande. Ubu noneho tugiye gukorera Imana by'ukuri. Ubu abantu bagiye kongera. Nge ndibuka itorero ryacu rya Pentecote de Peri, twajyaga dusenga amasengesho. Waba uri mu masengesho y'iminsi 3, wava mu masengesho y'iminsi 3, waca ku muntu urwaye abadayimoni bakabwejagura akikubita hasi utamukozeho. None ubu ngubu starete yari iriho ya shitani, kwari ugufata abantu ngo bakabahuhera bakikubita hasi. Kibaza kwikubita hasi ku rusengero rwose ni ukuzura umwuka wera ko abantu bose, ariko umwuka wera uko akora, uko mbizi, uko narezwe, uko nabibonye, uko mbyumva, nuko iyo wabaga wasenze Imana ikurimo, nukuri wafataga umuntu ukamusengera abadayimoni bakamuvamo bakagenda. Ikindi wasengeraga umuntu atari ngombwa kumukubita Bibiliya mu mutwe, ukavuga ngo dayimoni ndagutegetse. Ibyo bihe rero none ko basigaye birirwa bazivugisha ngo uturuka hehe, ngo uva hehe, baganira nazo. Ariko reka nkubaze Mushumba, nawe urabyemera? Reka nyine nkwibarize,
umwanya wo kuganira na dayimoni ubu wawubona koko uri umuntu w'Imana cyangwa washaka umwanya wo kuganira n'Imana? oya nje dayimoni sinyanganira nayo. Ubwo waganira na dayimoni ondoka, kandi abantu bose baranzi njyewe sinjyavuga na dayimoni. Njyewe mbwira dayimoni ngo dayimoni ndagutegetse sohoka. Yego. Hanyuma iriya systeme yo kuganira na dayimoni wo uyibona nk'umukozi w'Imana, umuhanuzi w'Imana, umuntu wabanye n'Imana, wasengeye abantu, uyibona uti? Nyibona nko gushaka ibiryo, kandi ngashimira Imana yuko ab'indamu akabo kararangiye, ab'Imana b'ukuri igihe cyabo ni iki cyo gukorera Imana. Yego. Aha, none se nk'uko wenda bivugwa nka za nsengero zose zafunzwe, bose niko zose ari abapagani? Oya, ntabwo bose ari abapagani. Wakoze kumbaza icyo kibazo. Nta nubwo bose ari uko bakora ibikorwa bibi, ariko cyangwa ni nk'uko abana igihe cyo kwica abana b'imfura, ni nko kuvuga ngo turi kuri uyu muhanda, sibyo? None se imodoka ije yirukanka ikagonga abantu, ugira ngo igonga umupagani ikareka umukirisitu? Oya, biragendana. Rero harimo abagendera urubura ruje, cyangwa iyo ibiza bije, cyane iyo imvura iguye. Nyine ndacyari kuri rya jambo rivuga ngo abazi Imana yabo nubwo isengero zabo zifunzwe ariko bazakomera. Abazi Imana yabo nubwo abashumba babo batagihari, bamwe bafunze, ariko abazi Imana yabo bazakomeza basenge. Iryo yerekwa rero nagize yerekwa mbona abantu barabyutse, mbona abantu bambaye imbaraga, mbona shime yongeye kuzura umwuka wera, mbona yongeye guhanura, mbona yongeye kuvugana n'Imana bundi bushya. Haleluya. Bibiliya ijambo ry'Imana mu Byahishuwe ibice 21 umurongo wa 5. Yego. Urumva? Yego. Ibyahishuwe ibice 21 umurongo wa 5. Hari ijambo rivuga ngo iyicaye kuri ya ntebe, yego, iravuga iti, haleluya, dore byose ndabihindura bishya. Haleluya. Kandi ati, andika yuko iryo jambo ari iry'ukuri n'iryo kwizerwa. Kandi ati, bigize gute? Birarangiye, ni njye Alufa na Omega, itangiriro n'iherezo. Igakomeza ikavuga ngo kandi nzababera Imana, namwe muzambera abana. Rero hari ibintu Imana ije guhindura bishya, hari ibintu Imana ije gukora, hari ibintu Imana ije gukuraho. Haleluya. Nashimye ijambo ry'Imana ngo Abisirayeli bari kuva muri Egiputa, ubwo ngubwo tugeze mu mwanya wo kubwiriza abantu ijambo ry'Imana iminota mike. Ngo Abisirayeli bari kuva muri Egiputa, ngo Farawo abatuze, abegereye. Gutugura umva icyo ari cyo? Kwegerwa cyane. Farawo abatuze, Farawo abegereye, ngo bubura amaso barareba. Yego. Haleluya. Ngo ariko ngo Abanyegiputa bari ku magare n'amafarashi, ngo Abisirayeli ngo basubira inyuma, baravuga atari ku bundi ubu ngubu Mose yatujyanaga he koko? Ngo barebye inyuma yabo, ngo babona ingabo, babona amagare n'amafarashi bije bibirukanka inyuma. Ngo barebye imbere yabo babona inyanja, ngo barebye ku mpande babona imisozi, baravuga ngo noneho turapfuye, turarangiye. Ngo barangije, Yesu ashimwe cyane. Amen. Ngo Mose arangije nk'umushumba wabo, ngo arangije ngo yigira inyuma gatarasenga, ngo aganira n'Imana. Umva ukuntu Imana yamubwiye. Yesu ashimwe cyane. Amen. Imana yaramubwiye ngo Mose, niki gitumye untakira? Niki gitumye untakira? Ariko iyo urebye ubona ijambo Imana yababajije Mose ryari rikwiriye. Mose koko nta cyari gitumye atakira Imana, icyari gihari. Imana ishobora kubona yuko ikintu gitumye Damascene uri gutaka, icyo ngicyo ntacyo kiri umutware. Ngo Imana irangije ibwira Mose, aramubwira ngo komeza urugendo. Bwira Abisirayeli bagira gute? Bakomeze bagende. Nubwo insengero zifunze dukomeze tugere gute? Tugende. Nubwo abashumba bamwe bafunze dukomeze tugere gute? Tugende. Haleluya. Ubwiriwe uburaye dukomeze tugere gute? Tugende. Bagusohoye mu nzu batagusohoye komeza ugire gute? Tugende. Ngo barakomeza baragenda. Noneho umva ijambo. Imana ni nziza, tuyihaye icyubahiro. Haleluya. Ngo Abisirayeli ngo barakomeza baragenda. Ngo bakomeje kugenda, ngo Abanyegiputa ubwabo baravugana bati, nimuruke duhunga Abisirayeli kuko Imana yabakunda, Uwiteka abarengera akarwanya Abanyegiputa. Uzi yuko wowe udukurikiye, uzi yuko umurozi hari igihe
avuga yuko urugamba ariho rwawe atazarunesha. Uzi yuko hari ahajya kuraguza bakamubwira ati uyu muntu n'uw'Imana ntago umuzi, arashinganye, ngo arangije ngo barakomeza baragenda, ngo bageze ku nyanja. Yesu ashimwe cyane. Ngo Imana ibwira Mose, iramubwira ngo ufite iki? Aravuga ati mfite inkoni. Imana ahubwo ati irambure hejuru y'inyanja, uyitandukanyamo kabiri. Ngo Abisirayeli barambuka, ngo Abanyegiputa bagira ngo ni inzira nyabagendwa, ngo nabo barabakurikira. Ngo Imana ibaza Mose, iramubwira ati ya nkono ntukiyifite? Ati ndacyayifite. Ongera uyirambure hejuru. Inyanja irisubiranye. Reka nkubwize ukuri, bwira abanzi bawe yuko ukuboko kw'Imana kukureba kandi nabo kubareba. Hallelujah. Ibyo bakwiriye bazabibona, nawe ibyo ukwiriye ugiye kubibona. Imana ishimwe. Turi ku ijambo rivuga ngo Umunyegiputa we nubwo ari kukwirukanka niri ku magare n'amafarashi, ariko azi yuko Uwiteka murwanya. Imana irwanye ibikurwanya, Imana iburanye ibikuburanya, Imana itsinda ibyari kugutsinda, Imana ikureho ibishaka kugukuraho, Imana itesha agaciro ibishaka kugutesha agaciro. Izina ry'Imana rishimwe. Turashimira Imana yuko nubwo Abanyegiputa baturwanya, ariko bazi yuko Uwiteka turengera, bo bakabarwanya. Irindi jambo ry'Imana nshaka ko dusorezaho, ijambo ry'Imana riri mu Byakozwe n'Intumwa ibice 28. Hari ijambo rivuga ngo, umurongo wa mbere, hari ijambo rivuga ngo ngo incirire umapahuro, ariko ntiyagira icyaba. Reka mbabwize ukuri, hari ibyaturumye. Uburwayi bwarakurumye, ubukene burakuruma, igisuzuguriro kirakuruma, ibintu byose byarakurumye, ariko ijambo ry'Imana avuga ngo incirire umapahuro ariko ntiyagira icyaba. Ibyakurumye byose ntacyo byagutwaye. Ngo tumaze gukira tumenye yuko iki kirwa cyitwa Merita. Ngo bene igihugu batugirira neza, abazakugira neza muri urugendo bose ntabwo ari uko bagukunze, nuhindurwa nabo bazaguhinduka. Ngo bamaze kumugira neza, ngo Pawulo, ngo abandi batora inkwi, ngo maze ngo umuganda w'inkwi ngo agiye kuzicana, ngo igikururuka. Yesu ashimwe cyane. Ngo igikururuka kiva muri za nkwi, muri wa muganda w'inkwi ze, ngo kimuruma ku kiganza. Ngo kimaze kumurama ku kiganza, ngo nticyagenda ahubwo kijya no ku gikonjo. Ngo kimaze kujya ku gikonjo nticyagenda ahubwo kirarereta. Tugiye gusengera abantu ibintu byakururutse, karande yagukurutseho, ubusinzi bwagukurutseho, ubugambanyi bwagukurutseho, imbaraga z'uburwayi zagukurutseho, ibintu byose byagukurutseho byararangije kirarereta. Icyo kigeragezo cyarerese, ngo kimaze kurereta, ngo maze Pawulo arahaguruka, ngo agira guti, agikunkumurira hehe? Mu nyanja. Bamba agikunkumura mu muriro, ntiyagira icyaba. Umva ukuntu abantu bavuze, barahinduye bahindura amagambo, baravuga ati niki? Ni Imana. Imana ni gutabara ababonaga yuko upfuye, ariko mbere y'ibyo ngibyo kumutega imitego bamuteze ibintu bibiri. Baravuze ngo umuntu inciririye arangwa n'ibintu bibiri, icya mbere arabyimbirwa, icya kabiri apfa kindutse. Ngo bamaze kumutegereza ibyo bintu bibiri babonye nta kintu abaye, ngo barahindura bati ni Imana. Shimi, tugiye gusenga Imana. Abantu benshi bafite ibintu bikururuka. Urashaka ukabura urubyaro, ujya muri muzima ukabyuka warwaye cyangwa ukabyuka urembye. Urashaka ukabona urugo rwawe rurasenyutse utazi impamvu. Izo ni imbaraga z'igikururuka ku muryango. Shuti bakundwa mudukurikiye, Imana yamishuriye yuko imbaraga zose z'igikururuka ku buzima bwawe, zaba iz'uburwayi, zaba izo gusenya, zaba iz'ubugumba cyangwa izo kutabyara, zaba iz'amarozi, Imana ije kuzikuraho mu izina rya Yesu. Ndashaka yuko ufata ahantu urwaye, ndashaka yuko ufata ahantu urwaye, waba urwaye umugongo, waba urwaye mu nda, waba urwaye aho urwaye hose, uhafate dusenga Imana, ubundi Imana ikugirire neza. Ushaka ko dusengana, ndashaka yuko wizera Imana. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo yicaye kuri ya ntebe aravuga ati dore byose ndabihindura bishya. Imana ije guhindura uwo mubiri wawe mushya, Imana ije guhindura umugongo wawe muzima, Imana ije guhindura amaguru yawe mazima,
Imana ije guhindura amaso yawe mazima, Imana ije guhindura urugo rwawe ruzima, Imana ije guhindura abana bawe bazima, Imana ije guhindura umudamu wawe muzima, Imana ije guhindura umugabo wawe muzima, Imana ije guhindura bizinesi yawe nzima, Imana ije guhindura karitsiye utuyemo nzima. Imana iraje ije kuguha ibintu bizima. Wabuze urubyaro, wabuze icyerekezo cy'ubuzima, abana nabo barakwanze warabibyariye, igisuzuguriro kikuriho cyo kutubaka, Imana ije kubana nawe. Ndashaka ko dusenga. Igisuzuguro cyose waba ufite, ndashaka kukubwira yuko aka kanya igikuruka wari ufite, Imana ije kugikunkumura mu muriro, ntabwo kizongera kubaho. Imana ishimwe cyane. Data wa twese uri mu ijuru turagushimiye. Hallelujah. Izina ryawe rishimwe. Ijambo ryawe ryatubwiye ngo abazi Imana yabo bazakomera, nibamara gukomera bazakora iby'ubutwari. Dukeneye gukora iby'ubutwari, dukeneye kongera gusengera abantu bagakizwa, dukeneye kongera gusengera abantu bagakira, dukeneye kongera gusengera abantu nyagwara ku ngoma, abari bafite ibibazo bagasubizwa, dukeneye kongera kuzura umwuka wera, dukeneye kubona abantu bongera kuzura umwuka wera, dukeneye kubona itorero ryongera kuzuzwa umwuka wera nyaguhara ku ngoma. Uyu dukurikiye urwaje, uyu dukurikiye urwaye, uyu dukurikiye wabuze urubyaro, uyu dukurikiye nyaguhara ku ngoma bari kwirukana mu nzu, uyu dukurikiye ufite amadeni, uyu dukurikiye nyaguhara ku ngoma urwaye amaguru, Mana turamusengeye nakire, niyakire gukira, akira gukira, akira gukira, akira gukira. Uyu dukurikiye barogeye mu nzoga akanywa inzoga nyinshi zirenze ubushobozi bwe, turamusengeye nakizwe mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Nimba utarakizwa wakira umwami Yesu, nimba utarakizwa watura uvuga ati umwami Yesu ngarutse imbere yawe, ndifuza kugendana nawe, ndifuza kugirana ubumwe nawe, ibyo nari ndimo ndabiretse, nyandukura mu gitabo cyo kurimbuka, unyandike mu gitabo cy'ubugingo. Ndakwinginze kandi ndakwizeye yuko umpaye imbaraga z'umwuka wera zo kureka, zo gutakaza, zo gukurwaho imitwaro yari ingeretseho mu izina rya Yesu, amen. Damascene, Imana iguha umugisha. Yesu aguha umugisha kandi Uwiteka Imana akurebe neza. Murakoze cyane. Washaka kukubona ngo agusengere yagukoya kuri iyi nimero? Washaka kugira ngo nsengere cyangwa se nanjye musengere? Yego, twese turagirirana, turi ingingo zigirirana. Cyangwa se umugire inama? Yego. Nimero zanjye ni 078 666 065 46. Ndumva nizo 078 666 065 46 iri kuri WhatsApp. Ndi umunyamasengesho, ndi umukozi w'Imana, ndi umuhanuzi. Imana yampamagariye kuyivugira, isaha yose wampamagariraho tusenga Imana, kandi Imana ikampishurira iby'impishuriye n'ibyo nkubwira, kandi tuzagirana ibihe byiza. Imana y'amahoro ibaho umugisha, ndabakunda cyane. Murakoze, Imana iguha umugisha. Kandi mwese twatuba mwari mudukurikiye, tugusabe ngo ukore subscribe, ukore like na comment. Imana iguha